Ubusia ni ngonzi yuko bwarazamutse ku buryo icyo gihugu cya mbere gikize mu Burayi bwazamutse bwikubye inshuro eshanu ariko ubu si gituma bibagiwe Arabie Saoudite. Arabie Saoudite yarazamutse cyane kuko Arabie Saoudite igura peteroli mu Burusiya, niyo cyo gihugu cya mbere gicuruza peteroli nyinshi, ariko peteroli y'Uburusiya irahendutse kubera yoroshye gufiritira gusumba iya Arabie Saoudite. Arabie Saoudite yayiguraga mu Burusiya ntigeze ihagarara na rimwe, ikayigurisha hanze byarayizamuye nayo, ariko icyo gihe ntabwo byazamuraga Arabie Saoudite. Ibyo bihugu ubona byakiri kuri iyi ntambara ntabwo byakiraga byonyine, byakizaga n'u Burusiya. Iyi ntambara hari ibintu byinshi yamariye u Burusiya, ariko Uburusiya nanone bwatakaje byinshi mu ntambara kubera ko igihugu kiri kurwana se cyo ntigitakaza byinshi. ariko nta kintu na kimwe watakaza kiruta sekirite yawe. Uba wungutse yaho watakaza ibyo ari byo byose, ariko ukagira sekirite uba wungutse. Ibyo no gukora amamisile birahenze cyane, nta kuntu rero wareka wavuga ngo ndatakaza kandi udafite sekirite. Udafite sekirite utakaza igihugu, ariko ekonomi ni ikintu gikorwa. Icyo yunguye Uburusiya ni ikihe? Ndabizi abantu ntibaza kubyumva ngo intambara ntiyungura. Ibihano bafatiye Uburusiya byatumye Abarusiya bagira imbaraga nyinshi, bakora ibintu byabo bituma Uburusiya bushobora kubaho budakeneye ikintu cyo hanze na kimwe. Autosuffisance. Iyo ni intuze nziza cyane, ariko ntabwo ari Uburusiya gusa kugira ngo mutumva ko mbere kandi byafashije igihe Napoleon yakoraga icyo bise blocus continental. Ubudage bwari butunzwe n'Ubwongereza, bituma Ubudage ko bwabagari ibyazaga bivuye mu Bwongereza byahagaze, bagira effort nyinshi badevelopa industry yabo. Uyu munsi kuba Budage ari igihugu cya mbere gikize mu Burayi nuko cyatanze kubera iriya blocus. Bazi ntabwo twabaho bakura ibintu byabo, noneho basigara iriya burokisi yavuyeho. Ubudage butagikeneye ikintu na kimwe kimugonyera. Ukwangirika kwa kera nabyo byazatumikira niba igihugu kiri super puissant mu bukungu mu myaka iri imbere. Iyi ntambara ya Ukraine izahindura byinshi kuri kuba ya Ukraine. Bazimefia, bazasuzugura politike zo hanze, bazasuzugura gutegekwa n'ibindi bihugu, bazasuzugura Oxida. Uretse Oxida ntibazayisuzugura, ntibazanayibona, ntizabegera kuko na mbere ni abasilave. Ntabwo gusa yigeze kunda abasilave, ntabwo Uburayi bw'Uburasirazuba bwigeze bugira sempati ku Burayi bw'Uburengerazuba. Ntabwo babita uzumve, ubayita Nouvelle Europe, bayita Nouvelle Europe. Ziriya ntigeze yitwa Europe, noneho bayita Nouvelle Europe. Sinzi igituma ibyo ngibyo mubyirengagiza. Ntiyari no muri OTAN, nta na gahunda yari ifite yo kujya muri OTAN, nta gahunda yari afite yo kwishyiramo. Bayishyize muri OTAN icyo bise ngo ni strategi, ni strategi bashaka bagira ngo babone ukuntu begera Uburusiya, ariko ubundi ntabwo bakundana. Nta na rimwe Amerika yigeze ikunda Polonye, nta na rimwe Amerika yigeze ikunda Kosovo, nta na rimwe Amerika yigeze ikunda Yugosilavi kuri General Tito, ariko babaye burije yo gusenya Yugosilavi bakuremo ibihugu begera Uburusiya, ku buryo harimo ibihugu n'uyu munsi bidashobora bingize bye n'umuntu utani biranga nka Serbia. Babombarize kuriya Serbia ntishobora kwemera na rimwe kujya na Bulgaria, hari ibihugu bidashobora kwemera kujya kuva ku Rusiya. Rero Ukraine ishobora kumera nka Bulgaria. Andukana na babandi babeshyabeshya, ababona ishuwa deal bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo. Aya mahirwe mboneka rimwe ntagucike. Ubu ushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na Neo Travels. Izi nzobere zigufasha kandi kubona visa, inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi. Si ibi gusa, kuko ushaka no gutembera, kubona akazi no gukora business, byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa. Kabye inzozi zawe zibe impamo hamwe na Neo Travels. Ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe. Neo Travels, amahirwe yawe kuri iyi nshuro ari imbere yawe. Reka ngusuhuze kandi ngushimire kudukurikira uri mu bice by'u Rwanda bitandukanye, cyangwa se badukurikira bari mu mahanga mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi. Dr. Rusaba yavuze kenshi ku bijyanye n'ingaruka Ukraine zaterwa no kuba yaragiye kuvogera ubutaka bw'u Burusiya, aho abantu benshi bavugaga bati Ukraine yigaranzuye u Burusiya, ariko noneho byagaragaye yuko byari ukwibeshya. Ibi bintu biraza gutuma yaba ibihugu
byo mu burengerazuba bw'isi ngo ndavuga Amerika n'Uburayi byadushyikiye Ukraine ndetse na n'Urusiya ubwabwo ndavuga ngo ijambo rifite kuranda mpuzamahanga riraza guhinduka. Dr iyi ntambara wakunze kuvuga yuko yatumye Amerika igaragaza yuko ifite imbaraga nkeya kandi igaragaza imbaraga z'Uburusiya. Ibi bitero byo byaba ibyakozwe kuri Ukraine, ibyo Ukraine yakoze mu Burusiya n'uburyo bwo kwihagararaho no ku no kwihimura ku Burusiya biraza gusiga iyihe sura mu kugaragaza imbaraga za bloke ya OTAN na imbaraga za bloke ya Uburusiya? Iyi ntambara sinzi ubundi mwarabibonye imbaraga za OTAN zaragaragaye kuko ntigeze iyo ziza kuhaba ntabwo intambara bigeze ahangahigeze uyu munsi. Iyi ntambara ibara narangi kuko iyi ntambara ni ya kera kuva le 24 février kugeza uyu munsi hashize imyaka ingahe? Imyaka ibiri arenga. Ku bihugu 50 na byarwanye n'Uburusiya iyo biyi ntambara bari bafite imbaraga Uburusiya niba bukiriho uretse ko izi intambara ubutivu z'intambara ntabwo kwari gusenya Uburusiya baraza ko bidashoboka. Kandi mu ntambara uba ufite uburyo bubiri gusa butagirwa gatatu ni ukudetruiza l'adversaire ukamukuraho burundu nka kuriya bagize Iraq nka kuriya bagize Libya cyane ni compromis ni ukunegosiya ni uburyo bubiri gusa. Rero sinzi umuntu watekereza yuko wakwikaraza igihugu nk'Uburusiya ibyo ntibishoboka bari babona ko bidashoboka. Icyo bashakaga si icyo ukora ko kidashoboka, icyo bashakaga kwari ukugira ngo Uburusiya butakaze ubushobozi bukeneshwe n'ibihano noneho Ukraine bayifate ijye muri OTAN bagire kiba mu marembo y'Uburusiya bashyire irwanisho byose bishoboka mu marembo y'Uburusiya. Uburusiya butakaze icyizere cy'imbaraga kuko buzi yuko OTAN mu marembo yabwo a 5 km ahantu mu minota 5 misere yabigeze iwabo bitume ubucisha make. Ibyo bintu rero ntabwo babishoboye, ni defaite kuko ntabwo babishoboye. Ntibashoboye gukrea Uburusiya kiba imbere y'Uburusiya. Ikindi kwari ukugira ngo isoko ryabo ry'Uburusiya rya gazi ritakare na peteroli. Uburayi ni isoko rinini, ni Burayi ni igihugu gifite naho Europe atari igihugu atari kontina nini ariko bafite pouvoir idashobora kufite amafaranga menshi. Amerika yashaka ifatire ya soko ry'Uburayi icuruze gaze yabo, ni gaze bagira itari nziza bita gaze dushiste bayicuruza Iburayi. Amerika ihagarare, Amerika idafite isoko ry'Uburayi yabitakaje ikintu kinini muri ekonomi yayo. Idashobora gucuruza gaze Iburayi, idashobora gucuruza peteroli Iburayi, ndetse ndavuga Uburusiya budashobora gucuruza peteroli Iburayi, budashobora gucuruza gaze Iburayi bwa butakaje marshe nini cyane. Ntibyakunze. Noneho Amerika ifite ibibazo kenshi batababwira biba bizwi nabo n'abajepotisiye babo. Uburayi bafite ubwoba ko bushobora kubacika, bati kugira ngo dushyire Uburayi mu ntoki turabukura ku Burusiya burundu. Ubudage nicyo gihugu buryo Uburayi bagendera ku Budage, haba muri ekonomi haba muri tekinoloji buragendera ku Budage. Ati Ubudage bafite amarasiyo buriya ari profonde n'Abarusiya, baregeranye bakenera gaze gusumba abandi kuko ni bambere muri indisitiri Burayi, bakenera gaze gusumba Abanyaburayi kuko gaze buriya ntabwo ari gushyushya amazu gusa, gaze irakora mu nganda. Bakenera gaze nyinshi gusumba abandi b'i Burayi, bakenera na peteroli nyinshi gusumba abandi b'i Burayi. Bati rero Ubudage kugira ngo bwemere gutakaza iryo soko, gaze y'Uburusiya irahindutse kandi ni nziza, na peteroli y'Uburusiya irahindutse kandi ni nziza, ntabwo ari dishitse nk'Abanyamerika, turabucamo kabiri nk'uko byari bimeze imbere. Hanyuma igihugu cyamaze gucikamo kabiri ntambaraga kiba gifite uragitegeka uko ushaka. Ibyo byose rero byabananiye
kuko uburayi ni mu Faransa n'ubudage iyo vuga biriya bihugu 47 baba mu budage ni mu Faransa gusa uriya mu je petit swabo n'ubyita avuga ati ni couple franco-allemand to détruit yo ari na détruit muri kiriho couple franco-allemand idate franco-allemand ihera muri 63 igihe cyadogo kuko aba France bagomba n'abadage bagomba kugira iyo izo mbaraga kugira ngo bashobore gutegeka uburayi couple franco-allemand ubu yaraba ntikiriho ntikiriho kera president wa France murabizi yibitswe igihugu cy'ambere asuraga cyari ubudage ariko ubu byarahindutse nana Giscard d'Estaing yagiye banki itarajya mu budage baramaze kwisenya deja couple franco-allemand umva rero mu byukuri icyo Amerika yashaka kuri iya ntambara ntabwo yakibonye ubundi kera iyo baba ari uburayi ntabwo uburayi bw'uburasirazuba ziriya za Poru ntibazibaraga za Yugoslavi ntibazibaraga za Kosovo ntibazibaraga ntibazibaraga mu Burayi zagiye mu Budage zagiye muri Otana kugira ngo gusa begere Uburusiya kuko iyi ntambara ntabwo ihereje ubundi ntabwo ihereje 24 Februari iyi ntambara kuva muri 2014 mbere yaho gatoya 2014 byaragaragaye ko Uburusiya bwari bwamaze kubona ko buri menase Otani iri kwiragira cyane nuko Crimea yagiye ku Burusiya bari mu ntambara kuva kera gihe ntabwo ari intambara y'ejo bundi nkuko mwabibonye niko bigenda ariko intambara igaragara atari igitangira igaragarira amakuru igaragara ibindi bihugu yaratangiye kera ninde uri guhombera cyane mu bijyanye n'ubukungu muri iyi ntambara ndi bose intambara burya nta udahomba gusa ntabwo biba bingana hari igihe yemera ugahomba ubukungu reka duhere kuri Ukraine ubwayo Ukraine ibihombo ukurikije intambara ibintu iri kwangiza ibikorwa remezo Ukraine izongera ibigihugu gifite ibikorwa remezo cyubatse ukurikije ibintu byose bimaze gusenywa n'iyi ntambara Ukraine izaba igihugu Ukraine ntabwo yasenyutse yamugereranya ubudage bwarasenyutse busumiye ibindi bihugu byose kugeza uyu munsi nta gihugu kirasenyuka nk'ubudage bwapfuje abantu busumiye ibindi bihugu byose gutakaza miliyoni 6 kiriya gihe populasiyo yari ntoya ntabwo bamwe ngo Ukraine yatakaje abantu ntabwo ubudage barashenye Berlin ku buryo nta tafari na rimwe ryasigaye riri hejuru y'irindi kindi burayo rebe no mu bukungu n'icyo gihugu kiyoboye ibindi burayo n'icyo gihugu cya mbere burayo muri ekonomi population habaye bakoze ikintu bise baby boom n'ababikira barungurwa abantu bose barabyara baby boom mwese murayizi nyuma 45 abadaje bagira population nini gusumba n'andi bazungu rero Ukraine ni igihugu kize potentiel magi kize kurepara Ukraine akanya gato Ukraine izaba igihugu ninde uzayirepara na Amerika cyangwa n'Uburusiya oya bazafatanya Amerika ntabwo irimo mu mwayifata Amerika iri kure yose bikurojeze nta nubwo ayo repa yudaje ibyo ni bisanzwe ariko Ukraine zirepara ifatanyije n'Abarusiya bazirepara ni igihugu gikize cyane Ukraine na mbere ahubwo iyi ntambara wasanga hari kifa izabafasha Ukraine izayungukiramo kuko Ukraine niba kuri Oxide ayikenesheje Ukraine izakira ifite ibintu byose Reka tujye ku bihugu bigize bloc ya Otani ubwo ndavuga Amerika n'Uburayi mu bukungu iyi ntambara iri kubasigira iki oya na mbere Oxida ubukungu bwari bumaze kujya hasi ni intambara itaratera ahubwo ni intambara igira harimo mu en fait nkubwire impamvu y'intambara mutamenye hari bloc bita ehazi Uburusiya bwo Amerika bona ko buri menase niyo ehazi ikoze muri globalite irafrena Amerika ubukungu ku isi 60% bwari muri ehazi buri muri ehazi n'uyu munsi donc oxida ifite 40%
uno no bayita nouvelle Europe sinzi gituma ibyo ngibyo mbugirengagiza nti hari no muri utari nta na gahunda yafite yo kujya muri utari nta gahunda yarafite yo kwishyiramo bayishyize muri utari icyo bise ngo ni stratégie ni stratégie bashaka bagira ngo babone ukuntu bigiye Burusiya ariko ubundi ntabwo bakundana nta na rimwe Amerika yigeze ikunda Polonye nta na rimwe Amerika yigeze ikunda Kosovo nta na rimwe Amerika yigeze ikunda Yugoslavi kuri General Tito ariko babaye obligé gusenya Yugoslavi bakuremo ibihugu begere Burusiya kuburyo harimo ibihugu n'uyu munsi bidashobora bingize bye n'umunotani biranga nka Serbie babombarize kuriya Serbie ntishobora kwemera na rimwe kujya na Bulgari hari ibihugu bidashobora kwemera kujya kuva ku Burusiya rero Ukraine ishobora kumera nka Bulgari cyangwa ikamera nka Serbie kuko ntabwo ishobora kwibagirwa ibintu byayibayeho ndabona ko nta kikuyemo umuntu yavuga ko ku ruhande rwa Amerika uretse ikuzo mu bijyanye n'ubukungu hari ikintu yatakaje Amerika yaratakaje uretse ko Amerika ntiwabwo ngo yaratakaje cyane kuko ziriya ntwaro yahagaye Ukraine zakorwaga na Amerika nyine hanyuma kuri teritwari yayo hari ntabwo intambara yigeze igera kuri teritwari ya Amerika icyo yatakaje ziriya nkunga inkunga bahaye Ukraine ziriya nkunga se ntizabaga zivuye mu mbunda bagurishije kuko uzarebe ziriya mbunda bubirije kugura ayo kuzigura akabibwo uzahaye Ukraine icyo yatakaje ni uko yatakaje intambara objetifu z'intambara ntiyazigezeho yatakaje puissance yagaragaje intege nkeya nibyo yatakaje en general bituma abariye benshi bayivaho yatakaje gutakaza Arabie Saoudite itakaza confiance ya Turquie itakaza Ubuhinde BRICS plus iba renforcé donc yara mu byukuri yaratakaje Amerika yaratakaje bitari bike kuko iyo utagiye gutakaza umwariye byerekana intege nke zawe ntabwo Amerika ari ziko yatakaza Arabie Saoudite ni uko idolari ryataye agaciro ku exporta cyangwa se gushyira mu bihumbi Burayi kuri Amerika bishobora kuzagira ingaruka wenda bigatuma Burayi bubona yuko Amerika ibushuka cyangwa Abanyaburayi bazakomeza kuba muri dependance oya byaratangiye ahubwo byaratangiye uzasome Blaise Pascal plutôt Boniface Pascal muri kitabo yise Requiem pour le monde occidental nibyo ariko aravuga ati tuve muri dependance heureuse kumva ko twishimiye gutegekwa abanyaburayi nibyo barimo ahubwo ni nabwo ubwo Amerika ifite uyu munsi nicyo gitumye ishaka gucamo Ubudage kabiri irashaka gufata Ubudage kuko ifite Ubudage ifite Uburayi bwose bahageze ko Abadage ni uko kubera igihugu cyagize intambara nk'iriya birakigora kugira ngo kitekerezeho gihora gisa n'ibikura kwa Japon Japon undi yitagire iya ntambara ntabwo ibera umwari wa Amerika ariko hari ikintu kimeze nka traumatisme iyo watsinzwe udasubira gutekereza neza so reka ubwo duhare n'abandi baraza kutubwira wenda ko babona iyi ntambara ariko ntitwasoza wenda tutavuze kuri Afurika yungutse iki kuri intambara Afurika niyo yungutse byinshi kuri iyi ntambara kuko Afurika yari ibangamiwe na Oksida igihe umuntu ukubangamiye ubone ko atakaje imbaraga hari izindi mbaraga zishobora kukirea ikirimburi hagati yanyu Afurika nuko nibyo yungutse ibintu bisa nibyo muri 1905 biriya muri 1905 Oksida yaratsinzwe Oksida yari dukurunije Hitler yatsinze Uburayi bituma haba icyo bise dekolonizasiyo nayo itabaye dekolonizasiyo komuteri yabaye bahinduye izina ariko no kuvuga ngo Uburayi we dekolonize no kuvuga ngo apartheid ihagarare byahereye hariya muri 1905 donc iriya ntambara 1905 yunguye Afurika ibi nabyo nicyo kimwe uyu munsi Afurika ishobora kubona independence yayo
mwarebonye muri Afrika y'Iburengerazuba bireba ntibyari kubaho kera. Iyi ntambara rero yagize akamaro Afrika cyane gusumba n'izindi kontine, kuko niyo yari ibangamiwe cyane. Uyu munsi dufite ibihugu bifite souverainete bitatu bifite independence, ubwo n'ibindi birashoboka rero. Ntibiza gutangaza na Chad, Niger na Senegal mu minsi iri imbere mikeya. Ntabwo wari kurota ko hari igihugu cyo muri Afurika cyakwirukana base militaire y'Abafaransa cyangwa y'Abanyamerika, ariko ubu byarabaye. Iyi ni sinye nziza. Reka ngushimire rero kuri iki kiganiro, reka ngushimire kandi by'umwihariko Dr. Rusaba gicya ku mwanya wawe ndetse no ku bitekerezo wadusangije. Ibiganiro byacu ku ngingo zitandukanye byo ntakugaruka nahuta. Dr. Wakoze. Nakoze namwe. Kabyinzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura Ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza, irimo iyegereye inyanja n'iteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho. Aya mahirwe agenewe Abanyarwanda ntagucike, nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose. Ubu Kirabov France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu Bufaransa bakahubakira amateka azahora iteka mu mitima yabo. Ikaze kandi ku bashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mariya. Abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo, bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kirabov France zibakorera byose kugeza mubonye visa. Ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kirabov France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe. Kirabov France, ton plus beau cadeau.